imyaka ibiri ukayivunjamo imyaka makumyabiri mu rugo rubi. Nari mfite ibiro 74 mbivaho ndagenda ngera ku biro 45. Ntarwaye sida, ntarwaye ntagiye muri bya indi by'abagore bya onapo mu myaka ibiri. Ariko uwo mugabo yatankomeza ngo mfata nkomezi. Iyi saha ntago mba abagore n'abantu mwari. Abagore n'abantu bazi guhuzana abantu kwa Yesu. Ariko ni nabo abantu bazi gukura abantu kuri Yesu. Haleluya. Muranyanga. Ngo Mariya niwe wirukanze navuga ati yewe wa mugabo ntakiri mu gituro yazutse. Isamara ni Yuda bose ngo biramenyekana. Mureka ibintu Imana ibaradukoreye duhura nayo. Tujye tubyamamariza ba bandi bari kuza mu nzu y'Imana. Ubabwire ibintu bifite ibihamya ntukajye ujya guhimba. Buriya njye mbabazwa n'umuntu ushobora guhagarara hano agamubwira ngo rega Filipo ataragu akiguhamaga akikubwira ngo ngwino nari nakubonye. Iri jambo narihaye umutwe uvuga ngo humura nubwo bafite uko bakubonye. Haleluya. Nubwo bafite nde utaha wumva wuzuye ibineza neza wumva utashye wahita unajya no mu ijuru upfuye rwose. Guhura na Yesu ni igitangaza. Ngo Yesu ngo ageze ku kidendezi Betesayida. Ngo aramubwira ngo rega wikwisobanura byinshi. Nta nubwo nkeneye kunyibwira. Ntabwo nshaka kumbwira aho uturuka n'aho uvuye. Numubwira gutya azavuga ati ese abahehe atuye umubwira ngo atuye mu gihugu cyo mu ijuru. Ngo icyo nzi ni uko yapfukamye. Njye nzamura isengesho akanyumva agatabuka ku ntabara. Naragwa ku rugamba. Irembo ryera TV. Nitwa Mutoni Christine. Nsengera Kimihurura kuri Paroisse. Niho nkorera umurimo w'Imana ndirimba muri korali Horebu. Ibindi Yesu aduhana umugisha. Ndi umumama w'abana babiri. Umukobwa n'umuhungu Yesu yangiriye neza. Nifuzaga ko abantu bicaye hari inyuma mwakwigira hino tugahimbaza Imana. Kuko ukuntu mwicaye rwose njye ndumva bitari kumfasha. Mwihangane. Niko nabaye. Mu ntizi imbaraga na Mose yajyaga avuga ngo Mana nkomereza amaboko wongere umfate. Ni mu ntizi imbaraga turagendana neza. Haleluya. Ni mwebwe ntegereje abandi twitegura mu gitabo cy'indirimbo zo gushimisha Imana 385. Ba bantu nahoze mbona b'amapi na ba bandi nabonye bazi kubyinira Imana neza. Haleluya. Ngo datambira Imana yamara kuyitambira Imana ikagira ibintu ikora. Nta kindi cyakuvanye mu rugo, icyatumye ureka akazi kawe, icyatumye usiga uburiri bwawe, ni uko hari ikintu waje ushaka imbere y'Imana. Kubera ko hari icyo waje ushaka rero, yinyeganyeza intebe y'Imana, uyibwire ngo nahageze kuri uyu munsi wo kuwa gatanu. Nurangiza kuyibwira, nawe wigendere, wicarire. Utegereze icyo umwami Imana yakubwiye kuri uyu munsi ko kizasohora. Tugira ibyifuzo byinshi bitandukanye. Ariko ibyo wazanye byose Kristo kuri uyu munsi akumvire. Murinzi we menyeshi igihe iwacu se ni muhero. Ati joro ryijimye cyane uracyaha nyuma nukarire
aho nukarire ukomeze nurorere kwiringira kugezi giuza gera yo kumunsuho murwanyi we murwanyi we chomgira nawe ansubiza itonzati gambaruza shira kumamuna mbara nubabare wiangane wireke imirimo yawe tuzabo nigiyembo chiza nitutabaruka nubabare nubabare wiangane wireke imirimo yawe tuzabo nitutabaruka ndacyaba zitaremwe byose ayiwe bisubiza bitya biti iyi si yakiza gushira azindihoraho bimenyetso bigaraga zakuza kwe ndanita remuko bingana biteze impanda ye umenye ibyo bimenyetso bigaraga kuza kwe kandita remuko bingana giteze imanda ye twishime mu mitima yacu yukwimu nari hafi n'umu tuzaruhuka tutakibabara tukarire tuzabana ibyago bizashiraho nituza uraya mahoro kwa Yesu mu ijuru nituza uraya mahoro kwa Yesu mu ijuru nituzabura nituza uraya mahoro kwa Yesu mu ijuru nituzabura nituza uraya mahoro kwa Yesu mu ijuru Yesu abampera umugisha uyu ni umuririmbyi yararebye abona ibihe n'ibihe arangije aravuga ngo nta wundi nkwiriye kubaza inzira ngo nta wundi nkwiriye kuyoboza haleluya arangije ngo arareba abona ibyaremwe byose dukwiriye kuzabayo haleluya twese tukabaye mu mahoro duhimbaza yaturemye Imana yacu nishimwe ageze ku gitero cya nyuma ngo twishime mu mitima yacu ngo kukwimuhira ari hafi ngo duhumure tuzaruhuka ngo tutakibabara ntukarire tuzabana ibyago bizashiraho ntituzabura ya mahoro kwa data wa twese mwiza haleluya tugiye gusoma ijambo dusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana turasoma igice cya mbere
umurongo wa 46 tugeze kuri 51. Aranditse ngo Natanayeli aramubaza ati mbese I Nazareti hari icyiza cyaturukayo. Filipo aramusubiza ati ngwino urebe. Yesu abona Natanayeli azahwari amuvugaho ati dore umwisiraheli nyakuri udafite uburiganya. Natanayeli aramubaza ati wamenyeye he? Yesu aramusubiza ati Filipo ataraguhamagara ubwo wari uri munsi y'igiti cy'umutini nakubonye. Natanayeli aramusubiza ati Rabbi uri umwana w'Imana koko ni wowe mwami wa Isiraheli. Yesu aramusubiza ati mbese we wijejwe nuko nkubwiye yuko nakubonye uri munsi y'umutini uzabona ibiruta ibyo. Kandi arongera aramubwira ati nukuri nukuri ndababwira yuko muzabona ijuru rikingutse abamarayika b'Imana bazamuka bavuye ku mwana w'umuntu bakamumanukira. Yesu wacu naduhana umugisha. Aleluya. Gukurikira uyu mugabo nasanze bitoroshye. Uyu Natanayeli yari umuntu nawe wigendera nkuko nawe waje wigendera. Yego nge kwa Yesu naje nigendera mageza aramfata. Nawe hari ukuntu wamubwiwe, hari n'ukuntu waje wizanye, hari n'uwakuzanye. Yego arangije ngo uyu Natanayeli Filipo aramubwira ngo ngwino tujyane, hari umuntu wa wundi Mose yahanuye, abahanuzi bakandika mu bitabo, umwe bashyize mu mategeko ngo arimari arahangahari muri uyu mudugudu. Arangije ngo Filipo aramubwira ngo ese nguwo nuwahehe? Nawe hari ukuntu bajya babaririzanya bakavuga ngo ubundi uruwahehe? Ariko birakwiriye ko tugomba kumenyekana ko turi Abisirayeli nyakuri. Yesu ngo akimureba uko bamuhamagaye, hari ukuntu baguhamagaye ni wanga kuza, ariko Yesu akugeze huza wizanye. Natanayeli ntago yumvaga uwo muntu uwo ari we, nta nubwo yari amusobanukiwe. Hari harageze ku muntu bagusobanukirwa bakamenya uwo uri we. Haleluya. Muranyanze abankunda, haleluya. Abaje kwita abakristo, haleluya. Abaje gushaka Yesu, haleluya. Abadiakoni nibadufashe. Haleluya. Dukomeze twe kurangara. Arangije uyu mugabo Natanayeli ngo abwira Filipo. Filipo ngo yari amaze kumubwira uwo ari we. Arangije ngo aramubwira ngo none se ngo hari icyiza cyaturukayo. Nk'uko nawe bakuzi, hari abavuga ngo se hari icyaturuka kwa murokore. Ariko birakwiriye ko dukwiriye kugira imbuto nyakuri z'umukristo nyakuri. Uje wese cyangwa uje ukugana akavuga ngo mpungiye kwa murokore. Haleluya. Arangije Filipo aramubwira ngo ngwino urebe. Hari abantu baje kwa Yesu baje kureba uwo ari we. Hari abaje babonye Kirisiti nambaye ikanzu bati tugiye kureba aho yayikuye. Kubera ko hanze ngomba kugaragaza uwo ndi we, nkagaragaza nimba ndi umukristo, nkabigaragaza hanze nanagera no mu nzu y'Imana nkakomeza nkaba umukristo. Nituba abakristo mu nzu y'Imana ngo nitugera hanze duse nk'abandi. Mu gihe turimo, mu bihe turi kugenda tujyamo abakristo, turagoye cyangwa turagoranye, dusigaye dusanga hanze dusa nk'aba hanze, twagera no mu nzu y'Imana tugasa nk'abo mu nzu y'Imana. Mbese nta tandukanyirizo tukigira. Natanayeli afite
ntago mbizi ariko aravuga ngo si Nazareti ari ikintu na kimwe cyahaturuka cyiza ni ikibazo nibaza na ukibaza ese kwa Kristina hari cyiza twajyayo ngo tugikureyo ese kwa mwarimu hari uwajya byibuza akavaya umutima w'uruhutsi ni ikibazo nibaza na ukibaza hari wabantu baje badushaka bamaze kutugeza mu nzu y'Imana baratujugunye ese uwo muntu wabivamo na ugasubirayo cyangwa waguma mu nzu y'Imana Filipo ngo aramubwira ngo rega ngwino wirebere ahageze ngo agituruka nk'hariya hirya Yesu ngo aba yamubonye arangije ngo aramumenya amenya uwo ari we amenya ko ari uwo mu Bisirayeli nyakuri nubwo uyu mwana w'umuhungu yari afite ukuntu wenda wabyumva ariko Yesu yabanjije kumwibwira kugira ngo amenye uwo ari we Yesu nawe akwibwira uyu munsi Yesu ukitera intambwe ukiva mu rugo rwawe Yesu nawe agira ikindi kintu akwibwiraho mbere yuko umubwira amaganya yawe mbere yuko umubwira ibikuruhije mbere yuko umubwira cya kibazo abanze yongera kwisobanurira uwo ari we arangije aramubaza ngo ese wamenyeye hehe njye nshobora kutakumenya ariko Imana ikakumenya ababyemera ko ari data wa twese mwiza haleluya ntabwo uyu mugabo ntago yarasobanukiwe Yesu ariko cyamuhamirije ko ari umwana w'Imana nuko yamubwiye ibyo yaje atekereza byose arangije ngo aramubwira ngo rega Filipo ataragu akiguhamaga akikubwira ngo ngwino nari nakubonye Iri jambo narihaye umutwe uvuga ngo humura nubwo abafite uko bakubonye haleluya nubwo abafite inderarwama bakurebeyemo hari iyo Yesu yururukiye kukureberamo witerwa ubwoba n'imiyaga ya shuri oya witerwa urwaba n'ingabo za farao oya ahubwo atumbira Kristo ni uzatugeza aya mahoro Uyu mugabo ntabwo njye mbitekerezaho navuze ntese ubundi ko yaraje aje gushungera aje kureba uwo Yesu Yesu agahita mwibwira uyu mugabo yasigaye yumva mu mutima we ameza ati kuko umuntu wese Yesu ahumurije iyo twaje gusenga Imana ikakuvugaho utaha wumva wuzuye ibineza neza wumva utashye wahita unajya no mwijuru upfuye rwose Guhura na Yesu ni igitangaza. Ngo Yesu ngo ageze ku kidendezi Betesayida. Ngo aramubwira ngo rega wikwisobanura byinshi. Na nubwo nkeneye kunyibwira. Ntabwo nshaka kumbwira aho uturuka naho uvuka. Ahubwo wawe mu kwizera kwawe. Haguruka tarura uburiri bwawe. Haleluya. Tarura uburiri bwawe uhaguruke witahire. Uyu muntu yari amaze igihe kinini. Nawe byaramucanze byaramuyobeye. Ariko arangije Yesu amenya ko hari umuntu wababaye amenya ko hari umuntu ufite ikibazo amenya ko hari umuntu ufite uburibwe arangije ngo aratambagira uyu munsi nawe Yesu aza gusanga ukuri bugende kose ugende umubyango nanjye nkeneye ko uyu munsi ungarukaho ukongera ukanyuzuza imbabazi zawe ukongera ukangarukaho ukongera ukanyuzuza uburanga bwawe ukongera ukanyambika idikasike nziza haleluya umuririmbyi nawe uzi umwuka wera ahimba igihimbano cy'umwuka aravuga ngo uzi kurinda wa mana we Iyi Imana ifite uburyo bwinshi igenda irinda abantu bayo. Uyu mugabo Filipo atumira Natanayeli nuko yari azi ko Yesu hari ibintu nyine bamuziho. Ese wowe wahamagaye bangahe kuza kwa Yesu?
uraza ukarya wenyine nyine ukitahira ariko ubutaha kwa gatanu uzaza n'undi nawe umubwira ngo ngwino tujye kureba haleluya imana yacu nishimwe arangije ngo aramubwira ngo rega ngo ngewe wikwisobanura wijya muri byinshi ukuri kose imana irakuzi ukumese kose imana irakuzi ntukaje witindaho ngo wihebe wiganyire oye ahubwo turize uwiteka umutumbere wenyine mu gihe gikwiriye azaza guhura nawe nta nubwo bizasaba ko wowe ujya kumushaka oye ahubwo wazaza azaza kwirebere mu kibazo cyose azuhangayikiyemo azaza kwirebere Yesu wacu nashimwe Haleluya. Arangije ngo aramubaza ati Filipo Natanayeli abaza Filipo yamubajije nkaho ameze nk'umuntu ushaka kumva ibyo bintu byari byo. Ati uwo muntu uri kundangira ni muntu ki? Ariko hashimwe Kristo ko we yatumenye tutari twanaziwe. Hahandi twari turi yo ngiyo. Aradukurura atwereka inzira nyakuri dukwiriye kunyuramo Yesu arabizi kuri umunyakuri Yesu azi ntajya nka zawe Yesu azi ahujyu ugorobereza azi na bwa buhira bwa ninjoro ujyunyuramo ariko ndagira ngo nkubwire ngo nubwo ibyo byose bimeze bityo aho hose Kristo arahari kandi arakureba akwitayeho Muri mbyina yavuze ngo nta wundi wasa nawe. Nawe mubera bose nawe. Ariko twebwe ngo aturamye mwishusho ye. Niyo mpamvu dukwiriye gukiranuka kumanywa na nijoro. Kugira ngo ijisho rye rye kuduhunga. Imana iturengere. Haleluya. Mwasinziriye. Abahari haleluya. Abasinziriye haleluya. Murakanuye Yesu nashimwe haleluya haleluya imana yacu ni yamamari bitinze bizatebuka wikwiburanya mu mutima uwakuremye akwiteyeho kandi azakurengera hari igihe umukristo ajya mu bihe akabwira imana ngo ubundi wandemeye iki ariko ngo aho tugeze twivovota cyangwa tuyibaza ngo nihita yururukira ikaza guhura natwe amina ngo ihitiza guhura natwe kandi ngo umuntu wahuye n'uyu mugabo biba ari ibintu bikomeye biba ari umunyenga bamwe baravuga ngo turi ku mugongo wayo Abande bandi nyine buri wese abifata uko abishaka. Ariko nkwifurije guhura na Kristo akakumenya wa utaramumenya. Haleluya. Nkwifurije guhura na Kristo akakumenya wa utaramumenya. Nkuko Natanayeli yamumenye akiri munsi y'igiti cy'umutini. Uko yateraga intambwe n'ibitekerezo yari afite Yesu yari yamubonye. Nawe nkwifurije guhura na Yesu kuri uyu munsi wa gatanu. Kandi uko wizeye bikubera uko nguko. Haleluya. Ntabwo uyu mugabo Yesu kumukurikira ari ibintu byoroshye. Ba Filipo na bimpamvu bagendaga bazana abandi nuko hari ibyo bari baramubonyeho. Ariko se we ni iki abantu bazakubaniraho cyangwa bakuboneyeho kizatuma baza mu nzu y'Imana. Niki Haleluya Mureke dushake ibintu bituma abantu baza kuri Yesu twagushaka ibintu bituma abantu bava kuri Yesu Muri imise abarokore cyangwa izina ry'umurokore usigaye rivuga ukabona abantu mwicaranye barakurebye Ukibaza ko hari ikibembe ufite cyangwa se hari ahantu mwaye ariko kera njyewe mu mikurire yanjye numvaga izina
umurokore cyangwa se umuntu wo muri ADPR mbivuge gutyo ukabana n'umuntu wubashwe njyewe nkizwa nejo bundi vubaha nta wambwirije ni Yesu wanyisangiye ntangira kujya muri nibature munyakabanda niho nasengeraga mpageze haraba twaganiraga cyangwa muganira akakubwira ati njyewe naje bambwira ko Yesu agabura abandi bati naje bambwira ko Yesu yambika atari ku inzara mfite n'ukuntu nambaye ubusa ati mbivuyemo ndagiye hari abantu nigeze naganira nabo bagera muri bane ndashimira Imana ko bakirimo nyine ariko bari bafashe imyanzuro buriya mujye mureka ibintu Imana ibaradukoreye duhura nayo tujye tubyamamariza ba bandi bari kuza mu nzu y'Imana ubabwire ibintu bifite ibihamya ntukajye ujya guhimba buriya njye mbabazwa n'umuntu ushobora guhagarara hano agahimba ibitangaza Imana yakoze kandi nawe abizi neza ko ntabyo ariko ajye ugira ibihamya ugira ibihamiriza umuntu mubwire ngo njye nahuye n'umugabo bita Yesu nakubaza ngo sasate umubwira ngo icyo mfa nuko yangaburiye nconje icyo mfa nuko yanyambitse numubwira gutya azavuga ati ese abahe hatuye umubwira ngo atuye mu gihugu cyo mu ijuru ngo icyo nzi nuko yapfukamye njye nzamura isengesha kanyumva agatabuka ku ntabara naragwa ku rugamba kuri iyi bananishize nari mfite umubabaro ndavuga umugabo nabonye njye nahuye na Yesu yambonye nkiri munsi y'igiti cy'umutini nza ndi kumusanga arangije nawe amenya ko ndi Kristina arangije aravuga ngo mwana wanjye ntabwo ushobora kujya ku munsi w'umunezero ubabaye oya biragatsindwa uzakorera Imana by'ukuri udafite uburiganya muri wowe kuri banane nari mfite ikibazo kindemere cy'ibihumbi 600 ndabivuga kuko sinyambitinya kuko uyu mugabo iyo mwahuye nyine uvuga ibyo yakoze ikirema ngo cyaragurutse ngo arahagije abasirikare b'isabato bati ninde akubwiye kwikorera uburiri bwawe nawe ati ntabwo mbizi icyo mfa nuko nakize nimugira ibindi mumbaza bariruka nk'abajya ku babyeyi be barababaza ngo uyu ninde wamukijije ababyeyi be n'abati situbizi twabonye aza nawe ajya uvuga Yesu wahuye nawe byageze saa cyenda z'ijoro mbwira Imana niko wambwiye ngo bonane nzahirya nezerewe ndazinduka njye mu iteranira abandi bishimye bameze neza njye mbabaye nikuzi ko ntajya mbasha kwiyumanganya biragenda bite numva na desize kutajya ku rusengero saa cyenda na 40 mpamagarwa n'umubyara wanjye uba hanze arambwira ngo ni iki gitumye urarurira maze iminsi numva ko ushobora kuba ufite ikibazo Yesu ajya agenda akatugereraho twebwe tutari umuntu ashobora kukuriganya umuntu ushobora guhura n'umuntu mubi akakubuza urusengero ushobora guhura n'umuntu mubi akakwangisha mwene so ushobora guhura n'umuntu mubi akakwangisha iyi bibiliya iyi yakuyobya iyi yagukiza abayisomye nabi ntago mbazi simbacira urubanza ariko njye hari wigeze kumbwira ngo icyo gitabo utwaye sinshobora kukirebamo bakimwiciyeho bamwicira ubugingo bamusambanya bamubwira iki gitabo uwo muntu kugira ngo uzajye kongera kumuremamo gukunda iyi bibiliya biragoye atari umwuka wera w'imanukiye ndangije mubyara wanjye aho ari mpora mushimira saa cyenda na 45 yarampaye y'amafaranga ibihumbi 600 nta kazi ngiro
ariko mfite akazi ka papa. Biragoye kugira ngo umuntu nkanjye mfate ayo amafaranga ntafite akazi. Ariko mu ijuru babyemeye. Tujya tuyabona. Aleluya. Mu ijuru babyemeye ujugura gafuka kamwe ngo ka Big Rice. Ni Big Rice Tanzania nimero ya kabiri. Ukayigura ukayitereka mu nzi wawe kandi nta handi ucuruza nta naho ucukura koruta kwirirwa wicaye hano ariko Imana yo mu gihugu cyo mwijuru ikakwitegereza ikareba umunsi wiriwe imbere yayo ikavuga ngo uyu munsi kubera ko wanejeje mwana wanjye haleluya nanjye nguhaye umucera abana barya icyumweru ku wa gatanu uzuzanya abandi bantu nka batatu baje kureba wa muceri hano. Buri abagore n'abantu mwari abagore n'abantu bazi guhuzana abantu kwa Yesu ariko ni nabo abantu bazi gukura abantu kuri Yesu haleluya muranyanga ngo Mariya niwe wirukanze navuga ati yewe wa mugabo ntakiri mu gituro yazutse Isamara ni Yuda bose ngo biramenyekana ari umuntu uyu rumva tudafite imbaraga zikomeye haleluya uyu mugabo njyewe rero nahuye nawe mu byiciro byinshi ubwo icyo mvuze ni icyasho bundi nyine kugira ngo nsoze mbigiye amasi naba nkitashye oya iyo tinze barakwanga haleluya haleluya mu gitondo nagiye ku rusengero n'ingiye ageze ku rusengero bwa mbere saa 12 na 40 nari mpaje za mu gitondo numva nuzuye amashimwe ndeba kuri mobile money nkavuga nti ikibazo cyo cyarangiye mwarimu wacu agize ati abantu Imana yarengeye yaba yishyuriye amadeni ni wowe mwarimu we niki gitondo nanjye Imana yatekeje nireka mbivuge uyu mugabo yamuhuye ntabwo ubasha kwiyumanganya ubu nuko nta zindi nkuru wenda za Natanaeli nyinshi zabonetse ariko nawe ashobora kuba yaragiye abwira abantu bose ko yahuye n'umugabo bita Yesu haleluya Imana yacu ishimwe igibasha kutumenya ikatumenya bisi bataratumenya ikaduhisha bisi bataratumenya bakakwanga bakakwangiza bakaguteraniraho ariko Imana ikakubwira ngo mwana wa haleluya. Nta na kimwe Imana yakugambiriyeho kitazasohora. Babirwanya ntibabirwanye. Bahaguruka ntibahaguruke. Ariko mu ijuru dufite Imana. Haleluya. Dufite Imana igitureberera ikamenya no mu gicuku cya nijoro muri rwa rutare munsi y'urushishi rw'umukara ikamenya kuriyo. Baraduhiga ntibazatubona ketse nimba utari umunyayisirayeli w'ukuri ariko nimba ubizi neza kuri umunyayisirayeli w'ukuri humura witerwa ubwoba nibyo ubona haleluya haleluya ntabwo Yesu wa ntiyigeze agenda mu bantu abereka ibitangaza ngo ajye n'abakurura ngo nimungume oye ahubwo w'ikintu yakoraga yarayikoreraga yamara gukora ubundi yazamukana n'intumwazi akazibwira mu migani ntabwo Yesu yigeze yerura ahenshi yagiye abigishiriza mu migani arangije ageze aho abona wa hantu ageze abo bari kumwe nabo cyangwa se izo ntumwa zari kumwe nawe abona zirasinze ntizigeze zimenya ko nari we bari kumwe uzuko hari aho abigishwa bageze bakayoberwa nimba ari Yesu bari kumwe biragatsindwa ko wayoberwa kuri kumwe na Yesu arangije ageze arababwira ngo munaniwe kubana nanjye byibuze munaniwe kubana nanjye agahe gato y'amaso ariko uyu munsi nimuhura na Yesu umutumbere ntumurekure uyu mugabo nimuzamure kure nimuzamuveho
mvuge ubuhamya gato ndi umuntu wahuye n'ikigeragezo cyangwa se n'igihe cy'ubuzima mu myaka ibiri njye nkunda kubivuga n'ubuhamya bwanjye niko akenshi mbuvugamo nagize urugo rw'imyaka ibiri nduhuriramo ibigeragezo cyangwa se ibibazo nk'iby'umugore umaze imyaka nka 20 mu rugo rubi imyaka ibiri ukayivunjamo imyaka 20 mu rugo rubi nari mfite ibiro 74 mbivaho ndagenda ngera ku biro 45 ntarwaye sida ntarwaye ntagiye muri byandi by'abagore bya onapo mu myaka ibiri ariko uwo mugabo yatankomeza ngo mfata nkomezi iyi saha ntago mba mpagaze hano ariko hashimwe Kristo ujye utumenya tukiririya mu byaha cyangwa se akakumenya ukiririya akakurindirirayo muri ya nzira akakurinda mpaka kugejeje hano amen uyu mugabo njye namubonye muri karite nyinshi na karasera hari namushyizemo ziratandukanye kuko yaransekeje ndaseka nari wa muntu wasekaga cyane ngeze aho mbumurakare ngeze aho ndongera ndaseka ubu ndi guseka ningaruka nzabaha ubuhamya sinabahayeho gato yara araruye nimusinzira si araruye Amasezerano ntahinduka iby'Imana yavuze birasohora nubwo byati ndubitegereze kandi ugume mu masezerano aleluya iyo nibutse neza y'uyu mugabo numva nongeye kuba mushyashya hari ukuntu njya nyine ntajya mbasha kubisobanura hari n'uburyo kinyi ntajya mbasha kubivugamo ariko iyo nibutse neza ye yangiriye bintera gushira amanga nkabwira n'abakiriyo cyangwa se n'ababihagazemo nkababwira ko hari umugabo ugira neza mu myaka 7 itambutse uyu mugabo bita Kristo yaramfashe arankomeza kuko yarazi neza ko igihe nk'iki nzaba mpagaze imbere yanyu ndi kumubabwira ntabwo nagiye mu byaha nta nubwo nagiye kwipfusha ubusa nahoraga ndira nyibwira ngo uzandengera ryari Dawidi yigeze yavuga ngo nubwo umukiranutsi yagwa ariko ntazarambarara ubuhamya bwanjye ni burebure kubushagaguramo mu minota yambwiye simbishobora ariko reka mvugeho gatoya ndi umubyeyi utegereje Yesu nahuye nawe ariko n'ubundi nkomeje guhura nawe uyu mugabo umuntu yafashe ntabwo ajya murekura mu myaka 7 itambutse muri urwo rugo rubi nagize nabayeho ntunzwe na manu ya Yesu Yesu ajya dutungisha ibikona bye bikemera ukaba mu nzu y'150 udafite akandi kazi akazi ufite ari akangaka yigeze yambwirambwira ngo mwana wanjye ngo kuzajya umvuga neza nzajya ngusinyira umubyizi ibyo ni ibintu niboneye n'amaso yanjye rero nguhinga neza arasarura ariko ngo uwahinze nabi asiba umubirima wiwe ntago ashobora gusarura aleluya uyu mugabo njye namubonye mu buryo bwinshi ubwo ndeka nze mvunaguremo muri make muri ibyo bihe nabayemo nabaye ahantu bita igahanga ntandukanye n'umugabo ngeze ahantu bita igahanga ubuzima burankubita inzara irankubita kandi ndi umwana w'ikigali Nyamirambo murahari ikigali Nyamirambo
nari mfite kuba nagenda nkajya hahandi bajya bavuga kuri 40 matimba nkajya ngira nyine bakangarurira senkisa go bajya bavuga ngo ni senkisa tukagarura nari mbyemerewe ariko Yesu yamfatiye muri iyo nzara ayindindiramo andindi cyaha n'igisa nacyo uyu munsi ndahagarara imbere y'itorero nkamagarara imbere y'iteraniro nkabwira umugore umukobwa ushobora kuvuga ngo yaguriwe superi n'umugabo utaruwe yarangiza akajya mu maroji hariho abantu batiyandurishije ibyaha n'ukajya ubana umuntu wese wambaye ngo uvuge ngo buriya nawe yabikuye nk'aho mbikura Imana nabonye ntago nayibonye ari uko njyewe nayishatse cyane ahubwo ya kuko yabonaga ko ndi umunyamumaro mu gihe gikwiriye niyo mpamvu yagiye mfatika nkomeza naragiye ngera ku biro 45 imyenda yose n'amariba ndongera nsubirishamo basubiza kuri taya ndiwe Imana yari yarampaye umwuga wo gusuka mfite imyaka 12 ntago nabyigiye muri salo igahanga ibintu nayo ikigari basukira 18,000 abisukiraga icyatanu kugira ngo ndamire amagara uyu munsi nejo cyatanu nkagura mutuvuta udukara ututu najya no guteka nkateka nyine bimwe bituma igifu gikora iryo joro nkanga kubitekera rimwe kugira ngo bitaza kugaga ariko nkarira nkabwira Imana ngo nzava muri ubu buzima ryari Imana yokabyara turahura nahuye n'uyu mugabo bita Yesu abanzanye mu kimihurura mba ngiye gukorera mu bazungu narabaga mu nzu y'ibyondo hasi no hejuru nyishyura 10,000 nayo sinyabone umukecuru nabagaho Namwishyuraga uyu munsi 3 ejo bundi 5 ejo bundi 2 amahirwe nari mfite yinyweraga kayoga ubundi nkamusigira umwana wanje nkajya gushaka amafaranga ahantu muzajya mutura abagikodesha nkanje ahantu muzajya mugera mujye mugerageza kuhashaka inshuti izo nizo zizaduha ubuhanya bwawe ibintu byo kuza kutubwira ngo navuye ngo ku rwesero ngo Imana yankoreraga ibi ngibi nibande bakuziyo nibangahe bafite ubuhamya bwawe ubiyisa uwo mukecuru ari mu bantu beza ibijumba akaza gusura mama munyakabanda abo nari nturanye nabo ni ba bantu bampamagara bakansuhuza amanywa na nijoro bakavuga ngo Imana yaragutabaye Nkubu hari abantu bagera muri 4 bamaze gukizwa bari gusengera kuri ra rusengero rwa DPR rwa hariya igahanga munsi y'isoko babonye ubuhamya bwanjye babarampamagaye bati ni wowe mu makristo yatuzi nti ninge bibatera kuza mu rugo baraza turasenga Imana Imana ibakoresha iby'ubutwari irabafatira bakomeza ku bwanjye ntago mbyirata ahubwo ndirata Kristo wahuye nanjye kugira ngo mbe umuyoboro w'abo bantu kugira ngo baze mu nzu y'Imana Haleluya aho ngeze mu kimihurura rero niho nakomereje mu murimo w'Imana nyine Imana narayisengaga nkayibwira nti basi uzampa akazi k'10,000 niyo najya ntajya gusenga ku cyumweru ariko nkajya numva za ndirimbo zawe zo mu rusengero Imana igiye kukama rero ikampa hafi y'urusengero n'ubundi mu bazungu ariko nabwira mbwira ngo irahampishe bitewe n'umushahara bamaga ari abantu bazi ngo gukorera abazungu ngo uba waragashize ufite ibibandari ntabyo nari mfite ariko Yesu yarahandindiye mu buzima nahabayemo mu bazungu naryaga puberi yabo ariko ndashimira Kristo ko yahambone ndi munsi y'icyo giti cyaho muri yo puberi akankuruza y'ineza yiwe uko yabwiye
Natanayeli ati utaraza nakubonye nanjye niko yakomeje ndebe nayirya gatari uko nahaze cyangwa narenzwe umushahara bampembaga wose narateruraga nkashyira mu rugo iwacu kuko niho abana banjye bari bari narangiza njye nkagaruka ibiryo bakuye muri firigo bavuga ngo bigiye gupfa cyangwa byanapfuye nibyo naryaga kugira ngo iminsi yisunike ariko Yesu byose ababizi nta na kimwe atazi niki kiguteye ubwoba niki gitumye umutima uguhagararamo mu guhura na Yesu yaje kumbwira ko ubwo buzima burangiye burangira corona yinjiramo muri corona ndi mu bantu bagaburiye abandi abazungu bagiye kugenda bansigira amafaranga nanjye ntatekerezaga ku rusengero rwacu twari dufite uriya mushumba Aniseti niwe wari uhari buri gitondo ninjye wamuhaga raporo y'abantu bashonje bo mu rusengero tuziranye haleluya Yesu nta na hamwe atareba ahubwo ikibazo uhica yuti ese uri kumuhamagara uti hari rangaje ushobora guhamagara mu muntu akakwitaba hari ni ushobora gukoresha umuntu akagutera ibitugwa akagenda ariko twebwe uko twicaye hano mureke twongere tugirane ubumwe na Yesu ni dutera intambwe tuza tumusanga na wamenye uko tumeze mu mitima ya Yigeze yabwira abisiraheli ngo nabamenye ndabazi imitima yanyu kwimeze ndayize muri ubwo buzima nabunyuzemo mbunyuramo ejo bundi nyuma ya corona nibwo iteka yangiriye neza arongera nsubiza umubiri haleluya yarambwiraga ngo nzamukorera nzamukwa nkavuga se nzagukorera koko meze gutya Amafoto nibagiye kuyazana naragenda gukagira ngo ndikuze. Naragenda gukagira ngo ndikuze. Wareba abana mfite ukabona baranduta. Ari nge nyina. Ariko Yesu yangiriye neza. Mpagaze hano mvuga kugira neza kwa Yesu kuko naramubonye nje nahuye nawe. Muri uko kuva mu kimihurura nahavuye Imana imaze kungirira icyizere muri abo bazungu ingabiza umurimo wayo ingabiza n'ijambo ryayo ndangije ndayibwira nti rero sinzagenda mu nzu y'Imana mu nzu yawe nambaye umuntu wadodeshaga London ya bibiri bakayidoda kuri bitatu bitanu Nzajya imbere y'abantu bambaye za super mbabwira kugira neza kwawe gute bazagira ngo ndi kubasaba Hari ahantu tugera umuntu wese yakureba akabona urashaka kumusaba kandi utanabifite muri wowe ariko kubera isura kuzimo cyangwa uburyo kuzimo akavuga ati uyu nguyu wana reka nce ku ruhande ariko abantu nkabo Imana ibabarinde mu izina rya Yesu Ni gutabara ntuzibagirwe mugenzi wawe. Hari ibyo dukora tugira ngo turi kubyikorera twe ariko hari ahantu byandikwa. Imana ijya kundengera mu minsi yashize yarambwiye ngo nibutse uri munsi y'igiti kiri ku rusengero rw'iwanyu. Icyo gihe nari mvuye mu bazungu mfite umubabaro ngeze aha ngenda ku rusengero mu butayu buhari ngira ngo mbwire Imana byibuza nyisezereho mageze ariko mpurayo na Yesu uyu mugabo ntaho abatari uzi uko no mu modoka wicaramo ukajya kumva ukumva uwo mwicaranye nakubwira ngo ariko niki gihagaritse umutima wawe ko Imana ikuzi uyu mugabo ntaho wamucikira Ya gushatse ntiwa ntago wowe wamukwepe. Mageze nta kindi nta nisengesho nasenze
ahubwo nazamuye ibihimbano by'umwuka ndisirimbira ndagije ndataha numva ko Imana cyagisirimba nacyo ikibonye ngiye mu materaniro y'iwacu kuwa gatanu numva umutima namuranze mvuye kugura ikiro cy'umuceri nabwo ari umuntu wampaye ibihumbi bibiri mvuye kukigura nguze n'agasostomate n'utuntu nk'utwo ngutwo ndazamuka ngeze mu rugo umutima uranga cya kiro cy'umuceri nkajya mbwirwa kugishyira mu sakoshi nkajya mu rukiri kwabaye inose mageze nicaye mu ntebe umubyeyi anyicara imbere umwana ararira mu buza amahoro umutima ukajya umwanga ufati uwo muceri uwushyira muri rasakoshi uriya mudamu icyo kintu natangariye Imana nashyizemo wa muceri nshyiramo na 500 nari nsigaranye yo gutegesha ngaruka kimihururu nagarutse n'amaguru ubwo nimbaraguze mu dukara twa desa n'utuvuta tw'ijana ntago mbizi ariko Imana yo kabyara ijya kuntabara irambwira ngo mwana wanjye kubera ikiro cy'umuceri watanze nawe ushonje ndagusekeje Bukeye nyuma yaho iminsi ibiri tambutse Imana impa miliyoni mu ntoki Imana impa miliyoni yo gukora restaurant Imana impa miliyoni Ubu uyu mugabo ntimwifuza guhura nawe koko Uyu mugabo hari umuntu utamwifuza Umugabo wambika abantu batagira shinge na rugiro ubundi mu bantu bambika abandi nageze kuri etape nambara ubusa nkajya mbona ko nambaye ubusa ariko ndashimira Imana ko imyenda nambara atari yo nkuburirwa nanone ndagura ahubwo nanjye nkagurira abandi buriya kantu gato mugore mu papa ushobora kugakora kakazagira umugisha ku bantu uzabyara mu gihe runaka ushobora gukora akantu gato kakaguha ikintu utereka mu nzu yawe Imana ikagikubwira ngo iki kintu cyavuye muri ka kantu ka kandi Yesu duhure nawe nanone uyu munsi haleluya Yesu twongere duhure nawe ubu tuvugana n'ubu nyine ndakomeje ndakataje nge ndashaka guhura nawe amanywa na nijoro kuko umuntu ngaburira akampa umufuka w'umuceri mu rugo nta kandi kazi subwo urumva ntashyizemo akarabara gatazansiga cyangwa akancaho ariko icyifuzo cyacu intego yacu niduhumure kandi dukomeze dutere intambwe duhure nawe niwisibira mayira ni akazi kawe ariko nugenda inzira imwe ukamubwira ngo ndashaka guhura nawe Natanayeli bahuye atabishaka nta nubwo yari azi ko ari buhure nawe ariko njye nafukize nakuyemo icyifuzo kivuga ngo ndashaka guhura nawe kuko uko tumuhamagaye aratwitaba umuririmbyi twarimbye yavuze ngo muri inzu yamenyesha igihe ngo iwacu se nimuhero ngo ijoro ririjimye cyane ngo buracye hanyuma ntukarire kandi ukomere nturorere kwiringira kugeza igihe uzagererayo ku munsi uhoraho kugeza igihe tuzagerera muri uru rurembo rwo mu ijuru twifuze guhora duhura n'uyu mugabo bita Yesu nimwamfasha tugasenga twese tukagira icyifuzo kimwe kivuga ngo turashaka guhura nawe haleluya mureke twese dufatanye icyo cyifuzo duhaguruke tumubwire ngo turashaka kongera guhura nawe Haleluya. Abiteguye guhura n'uyu mugabo haleluya. Abumva hari ibineza neza, abumva ko hari ikintu kiri kubasukuma, abumva ko hari ahantu bashaka kongera kugera. Abumva ko hari abantu bashaka kongera gutera indi ntambwe, bagahura n'uyu mugabo haleluya. Imana yacu nishimwe. Uyu mugabo nahuye nawe hari uko wahuye nawe. Ariko uyu munsi twongera tumubwira ngo turumva dusha
kongera guhura nawe kuko nuhura nanjye hari ibindi bintu biri buhinduke nuhura nanjye hari ibindi bintu biri buve mu nzira bikambisa haleluya mwarimu wacu nigire hino adusengere imana Yesu abampera umugisha.